Ariko njye kababwira, iyo wamenye ndamukubita rwose. Ntabwo wamenye gukora ibyo ngibyo, mujyaho mukamutetesha, ariko iyo namumenye ntarara. Abaturage bagaragaje ko bafite ikibazo, ko bashonje, leta ifite uburyo yabagoboka, ariko icyo gihe kubera ko abayobozi bari bahugiye mu kutumvikana, ntabwo babashije bari kubikurikirana. Bahugiye mu ko bo batari bashonje. Gufata umwanzuro nyirizina wo kubakuraho, ugereranije n'ibibazo byari bihari, byaratinze. Yes, bitinda kubera iki mwebwe mwicaye aha ngaha kumuha? Ngabo ba meya, meya uheruka ejo bundi ninde? Ni Kayonza, ni aba Kayonza ni bande hano? Ni Kayonza, ni habaye iki? Local government minister ari hano? Yes, habaye iki muri Kayonza? Ubwo rega nabwo ndavuga urugero rumwe mu ngero 1000 nazibaha, ariko reka duhere kuri urwo ngurwo. Your Excellency, muri Kayonza habaye ikibazo cy'ubuyobozi butita ku baturage, kutamenya ibibazo bafite, ariko no kudakorana, kutumvikana hagati y'abayobozi, bituma rero Bapfa iki hagati yabo? Icyo batumvikanaho ni iki? Ni uko n'ibyo bagabana baba bibye, ni iki? Ni abayobozi batavugana, navuga ko ari imico mibi yo kudakorana, bigatuma n'ibyo bashinzwe gukurikirana mu kwita ku bibazo by'abaturage nabyo bidindira, abaturage bakabura uwo batabaza kandi abayobozi bahari. Nyuma byaje kugenda gute? Cyavuyemo ni uko abaturage, kubera kuburira icyizere abo bayobozi, bageze aho bitabaza abahisi n'abagenzi, by'umwihariko ku bibazo by'amapfa yari yatewe n'izuba ryinshi. Izuba se uwo muyobozi yari gutanga izuba? Ntabwo ari byo ndavuga. Iyo yakoraga byaje kubaviramo uko byaje kuba n'iki? Yes sir, bifite aho bihuriye, kubera yuko ubusanzwe abaturage bagaragaje ko bafite ikibazo, ko bashonje, leta ifite uburyo yabagoboka, ariko icyo gihe kubera ko abayobozi bari bahugiye mu kutumvikana, ntabwo babashije bari kubikurikirana. Bahugiye mu ko bo batari bashonje, bo ntibari bashonjega, nicyo kibazo. Yes sir. Yes. Ubwo ntibumva babaganyira bashonje, ntabwo ari kutavugana, nuko nabwo buri wese yari afite ibyo akora we bimuha ibyo abandi badafite. Hanyuma uko byagenze rero ni uko abayobozi babishinzwe babonye ko abayobozi badakwiye gukomeza kuyobora akarere, babakuraho. Byamaze igihe kingana iki? Your Excellency, byamaze igihe kinini, kuko baganirijwe inshuro nyinshi n'inzego zitandukanye, ariko gufata umwanzuro nyirizina wo kubakuraho, ugereranije n'ibibazo byari bihari, byaratinze. Yes, bitinda kubera iki mwebwe mwicaye aha ngaha kumuha? Ari abari muri minisiteri bashinzwe, ari abandi babibona, ari ku zindi nzego, birinda gutinda bikagira ubwo bigeza abantu hariya kubera iki? Ntabwo ari we ikibazo, ntabwo ari we nkibaza gusa, ndakibaza abo bantu bari hano bose ku nzego zabo, buri wese ku rwego. Icyo mbibabariza mwese ni uko ibi bivuzwe n'ubwo bivugwa i Kayonza, biri n'ahandi hose bimeze gutyo. Biba. Mubireba mukabyihorera, nibyo binavugaga, kubera ko abayobozi bo baba badashonje, bo ntacyo babuze, ntabwo bita ku bandi bakeneye bo ibyo bashaka abo ngabo. Hari case ya Bugarama za Rusizi, ibintu bijyanye n'imihanda. Bawicariho.